Usibye gusobanura, akandi kazi wakoze mbere yo gusobanura ni akahe? Nakoze muri BK. Eh? Wakoze muri banki? Nakoze muri BK niga mu wa gatandatu segonderi, ariko twarabeshye ko twiga muri kaminuza, turi gusoza muri INES y'i Musanze. Cyaha cyarashaje, ari bya mani bisaza. Hari ibyaha bisaza. Hari ibyaha bisaza. Wabeshye ko wiga muri kaminuza uri gusoza kugira ngo ubone akazi muri banki. Wakoraga kuri guichet se? Kuko twakoze interview n'abanyeshuri bo muri INES, twe dutorotse ikigo kandi turabakorana nyine, njye n'umuji wanjye, kwa kwiyaminiya kw'abarara. Umwongereza wari uhari aravuga ati: "Ngiye, bariya abahungu babiri nibo nshaka." Turagenda twihigira ibiceri. Nako nakoranye na Oxford mvuyemo muri BK. Nako abantu bo muri Oxford nibo bankuye muri BK. Umushahara wari muke, umuntu aje kuri banki mukubita agaserivisi keza, mbaza ibintu, mukubita agaserivisi nyine, umunyakenya ewa ahita ambwira ati: "Ngwino dusangire akantu." Ariko tuba tugiye kwisangirira akantu, ahita ambwira ati: "Wowe uranarenze, twari twabuze umuntu wiyaminiya nkawe kabisa. Njye n'abanyakenya bose twazanye muri Oxford, ngwino tugukubita akazi kazajya kaguhemba amafaranga menshi ku munsi." Biba ngombwa ko bahita birukana umwarimu wa MINEDUC yari yohereje, bahita banamo nikoranira n'abakozi n'abantu bo muri Oxford gutyo. Iminsi nayo iragenda iricuma, nza gukora kuri reception ya hoteli inyuma, gukora kuri reception ya hoteli. Hoteli iyihe? Ni hoteli yo mu mujyi nyine itwika mu Rwanda irenze, ntashaka kwamamaza, ariko zimwe muri za hoteli z'ibikomerezwa zirenze. Zikomeye cyane. Ku ka reception nyine nsikama abantu kuri ka gaserivisi, hoteli ariko ya fresh. Rero kuri Ubwo iyo wakoraga booking z'abantu n'iki n'iki? Byose no kubakira. Ku bantu bakora kuri reception ngo bakora utudeal twinshi. Ntabwo twabura twinshi cyane. Ariko hari kera. Ntabwo n'ubu twabura mani. Oya, ntabyo, ubu ngubu biri mu mucyo byose. Kubera iki kada? Ariko aho rero ni naho navaga kuri reception nkajya gukora filime. Hari igihe nararaga nakoze nka shift y'ijoro, nkabyuka nkahita mfata nk'ama espresso nk'atatu, nkahita nyanywera icyarimwe nta kuryama, nkahita njya muri studio muri icyo gitondo gukora filime, nimugoroba nkahita ngaruka ku kazi gutyo gutyo. Mbona bigiye bifata rero, bifata akazi kabo, nza kubabwira ati: "Mukigumanire, ndabona hanze babikunze." Urigendera, agasobanuka bakagukuye muri ofisi gutyo.